tubaye muri iyo prison mu by'ukuri batangira kudukubita. Ico gihe bajaga ku rugamba noneho bakarwanira bari bageze za Kalemi, bakaza bapfuyemo natwe tukaba turabonye. Baradukubita, bageza bahafata buri muntu bakamukubita, bakakubika inda bakagukubita kugeza igihe uburibwe bushirira. Ugataka ukageraho gutaka gushira. Mbese ukumva utagihawe uribwa baba bakubita inkoni. Kandi nari ntwite inda y'amezi 7 ariko mu by'ukuri nararyamaga nka kwa kundi babandi baryamye nkubika inda neza nkuko nabo bayubitse. Bakadukubita none bakadukubita ejo, bakadukubita none bakadukubita ejo. Mu by'ukuri twagezaho tubasaba kutwica aho kugira ngo bakomeze kudukubita gutyo afazari batwica. Noneho baza kuvuga ngo umuntu ufite amafaranga nayazane bagura urusasu bamwice. Umukecuru umwe twari turi kumwe yaratuye mu mujyi wa Lubumbashi azana amafaranga yari afite $100 aravuga ati mugura amasasu kugira ngo muturase. Maze kubyara umwana umupolisi noneho umupolisi aravuga ati imyamara abangaba barimo bavuka aba nibo basirikare bazaturwanya ejo. Afata ikibuna cy'imbunde akaza kubita umwana w'uruhinja mu mutwe wavutse. Arangije mu by'ukuri twari dufite icyizere nyine ko umwana ashobora kubaho, ariko umwana mbona abayeho. Ndashima Imana ko munyakiriye hano muri studio yanyu. Ndashaka kubibwira no kubwira abantu mu by'ukuri imbaraga z'Imana. Wenda benshi ntibanzi nitwa Nyirankundwa Beatrice, ndi umukobwa bitira data yaratuye ahantu hitwa mu Turambo yitwa Zakayo Ntiyabose, ariko ubu nyine abarizwa mu Minembwe kubera intambara zarabaye. Ubu ngubu niho muzehe hari. Nkaba narashatswe mu banyabyinshi b'abakombe. Umugabo wanjye yitwa Bizimana Makombe Jean Pierre. Njyewe navukiye muri Kongo ahantu bitaga ngo ni kuwa Gashigo. Aho niho mbasha kwibuka, gusa umwaka wari we ntago napfa kuwibuka neza, ariko ibyangombwa byanje nanditseho ko ari 7 niyo navutsemo. Nuko tubaho ngaho twije ahantu haba mu Turambo, niho namenyeye ubwenge, niho nabaye nakuriye. Bukeye turaza hano mu Rwanda turatura hano. Noneho twari dutuye ahantu mu Gatenga 9 mu kwezi kwa 9. Twari tukiri abana batoya banyeshuri, ariko bigeze aho ngaho nje kujya muri Kongo ahantu hitwa Uvira, niho nigiye nabanaga na musaza wanjye kubera ko ababyeyi banje babaga hano mu Rwanda. Noneho musaza wanjye yifuza ko tubana Uvira abaho nigira. Bigeze 97 nza gushakana n'umuhungu w'abanyabyinshi witwa Bizimana Makombe Jean Pierre. Yari umusirikare, yari yaraje hano nyine nawe ari umunyeshuri, ariko wageze hano mu Rwanda aja mu gisirikare. Avuye mu gisirikare baza kubohereza muri Kongo, bakomeza gukorera muri Kongo. Ico gihe natwe niho twabaga. Tumaze gushakana kuko yari yaragiye muri Kongo ahitwa Lubumbashi, aho niho yabaga, niho yakoreraga umurimo we wa gisirikare. Noneho biba ngombwa ko twimukirayo. Turagenda tuja Lubumbashi turatura. Twari tuhamaze hafi umwaka. Turangije mu by'ukuri ko yari umusirikare, iminsi maze kuba myinshi ntaho kikibuka ipeta yari afite icyo gihe, ariko mu by'ukuri twari tumeze neza kuko inzu twari turimwo twayishyurirwaga na leta, amazi, umuriro. Ariko mu by'ukuri icyo gihe tuza kugira ubuzima bwiza cyane cyane. Mu by'ukuri we yakoraga umurimo wa gisirikare, ariko njyewe naracuruzaga.
twabayeho neza. Lubumbashi mu by'ukuri mu basirikare wenda bari bahari ni ukuri twari tumeze neza pe, kuko yagiraga inshuti nyinshi cyane. Hari inshuti yagiraga y'umuzungu, uwo muzungu sinzi igihugu yari yaravuyemo, ariko ngo yari yaranabaye ni Burundi cyane kuko yakundaga kuvuga n'ikirundi. Noneho uwo muzungu yari inshuti yiwe, aza kumubwira ati wewe nugendera muri gahunda zawe za gisirikare nta kintu muzageraho, ariko nushaka n'ubundi bucuruzi kubera ko ufite n'umudamu wawe yashobora no gucuruza, uzagera ku kintu gifatika. Mu by'ukuri icyo gihe aramubwira, kuko uwo muzungu we bakoraga uruganda rukora imiti myinshi yanditseho ngo Sharina. Urwo ruganda rwagiraga abakozi babo 360, kandi buri muntu uko yabonaga umushahara uko bamuhembaga nibo bamuhezaga n'akawunga, agafuka k'akawunga ka 25, kandi bakundaga gukoresha akawunga za Zambia kuko nizo za kawunga zari nziza cyane, yari amakawunga y'ama original. Nuko noneho uwo muzungu aza kutugira inama, aratubwira ngo mwebwe muzagende mushake depo irimo kawunga nziza nimero ya mbere ya Zambia, mupatane iyo mifuka 360. Ibyo byose umuntu muzagurira iyo kawunga ingana gutyo ntabwo azareka kubagabanyiriza, azagira akantu gatoya abagabanyirizaho. Nanjye ndagira akantu gatoya nongeraho, kuko n'ubundi niwe wari chef, niwe wari mukuru, niwe wicaga gakiza aho ngaho kuri urwo ruganda, nta wundi wamukontrolaga. Aravuga ati njyewe ndagira akantu gatoya nongeraho, ati mu by'ukuri uzaza ubikora rimwe mu kwezi ariko amafaranga afatika. Icyo gihe ndatangira kumva n'ejo babikoraga, nkagenda k'uwo mugabo itariki 30 zigeze, nkagenda nahagera akantwara mu modoka, nabaga narangije kureba depo irimo ifu nziza, noneho nkagenda nkamujyana, tukahagera twashika tukarebaga za kawunga, abakozi barabiwe bagapakira kawunga, tukajyana na nyiri depo kohereza umuntu, tukajyana twagerayo wa muzungu akazana amafaranga twaguze nyine izo za kawunga. Noneho uwo mugabo gakabara amafaranga yiwe, naje nkabara inyungu yanjye. Mu by'ukuri ngitangira turi ya mbere nahise mbona amafaranga $1,000. Ayo mafaranga twayahezaga umuvunjayi akaba ari we ukomeza kuyavunja twungukira mbese ayandi, wagenda ugafataho inyungu ayandi ukayamusigira. Tugira amafaranga pe, turi ya mbere nagize $1,000, bwa kabiri $700, $800, biterwa n'uko umuvunja wabaga uhagaze cyangwa nyine n'ukuntu wenda izo za kawunga zishobora kuba zihenze. Ariko amadolari hejuru ya 500, ni ukuvuga ngo amakeya nabonye ni 700, ariko ubundi 800, 1,800, amafaranga menshi pe. Tumeze neza, urumva amafaranga angana gutyo sinishuragaho inzu, sinahahagaho. Umugabo akazi yarashinzwe yamaraga guheza abasirikare ibyo kujya, yatangaga ibyo kujya nyine agaburira abasirikare n'umushahara wabo, ariko natwe yaragenewe ikiro 50 ya kawunga, ibiro 25 z'ibishimbo, ibiro 50 by'umuceri, ibiro 25 by'indagara. Urumva kuvuga ngo amafaranga angana gutyo kwambara gusa nta kindi. Mu by'ukuri twari dufite ubuzima bwiza. Hari n'undi muntu wari ufite uruganda rw'ibitenge Sonteski, ibyo bitenge byanageze intanga mu Rwanda, ariko ibyo bitenge akamubwira ati wowe uzubwira umudamu wawe aza twara ibitenge. Yigeze no kubijyana, abijyana muri Kivu nyine ashira baramubiwe, bashiki biwe, ba nyirasenge, gutyo agenda bibaha. Kuko mu by'ukuri urebye amafaranga warareba ukabona nta kintu gifatika turi buyakoreshe. Iyo tumara wenda nk'imyaka 2 n'inzu tuba twarayubatse, ariko kuko dufite amafaranga mu by'ukuri. Kandi abandi basirikare bibazaga ayo mafaranga turimo tuyakura, birabayobera. Hari n'abantu bamwe bigeze kuvuga ngo ashobora kuba ngo azayiba muri ibyo ngibyo. Ati ni gute iwe umuntu w'umusirikare baba bameze kuriya, twese agashahara ka gisirikare babahezaga $100, twebwe twese tuza tumara n'ukwezi, ariko iwe usanga iwe barya neza, bameze neza. Ati twebwe ibyo bintu bikatuyobera, ariko barabigenzura bageze aho barabimenya. Mu by'ukuri
ni nk'amahirwe nyine Imana yari ni inzira Imana yaraduciriye kugira ngo tubeho neza mu buzima bwiza. Tuza guhura nyine n'intambara zikomeye, ariko mu by'ukuri twari dufite ubuzima bwiza cyane, kandi habe n'abandi benshi bahakunda Lubumbashi. Habaga amafaranga menshi pe, menshi kabisa. Hari n'umuntu ngo yigeze gukiza, bari bagiye kumwica, noneho uwo muntu baza kuba inshuti ye cyane, baba inshuti. Yakoraga mu ruganda aho bakora isukari. Sinari nzi ngo ikiro cy'isukari kiza kigura ngahe. Yaragenda gusa isukari ishize akagenda agaterura aka 25 k'isukari akazana, wa mushuti we akamubwira ati wowe gusa uko isukari zozishira mu rugo uzuze utera urujane uje kugabura. Nta bana twari dufite ngo wenda ngo dushobora no kubasha kubagaburira n'iyo sukari, ariko twazihezaga abasirikare, nibo bakundaga kumwe ibyayi n'ibikoma gutyo. Ariko mu by'ukuri yagiraga inshuti nyinshi cyane. Ni ukuri twari dufite ubuzima bwiza cyane, nubwo satani nyine yaje kutuvangira kazana intambara, ariko ibyo bintu byari byiza cyane. Umwaka umaze kurangira bukeye ndatwita. Icyo gihe nari ntwite, ariko hatangira kuza nyine umwuka mubi w'intambara. Ndibuka ko hari umugabo waje aratubwira, asenga, aratubwira ngo Imana yamubwiye ngo dushatse twava muri Lubumbashi kubera ko amaraso agiye kuzahameneka. Mu by'ukuri ndetse bamwe bakanavuga n'ukwezi, akavuga ngo mu kwezi kwa munani nabonye ukwezi kwa munani kubamwo umwijima mu mujyi wa Lubumbashi. Hariho abasirikare benshi mu by'ukuri, kandi abantu bose ntibaza bumvira ikintu rimwe. Bamwe barabyumva ariko abandi ntibashoka babyumva. Turavuga ngo wenda mu by'ukuri intambara hari igihe bazavuga ngo intambara izaba mu gihugu, ariko nanone ugasanga abantu ntabwo babona ko wenda iyo ntambara yaba ari ikibazo cy'intandaro mwese ngo mugende. Kavuga ati shobora kuba ariko wenda ikanarangira nta kibazo kandi ikadusigaho. Ariko ikibazo cyaje gukomera nuko iyo ntambara yahigaga umuntu wese uvuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Uwo ari we wese, yaba umudamu, yaba umugabo, yaba umusirikare, yaba umusivile. Icyo kibazo gikomerera abantu bose bavugaga ururimi rw'Ikinyarwanda, kandi mu mujyi wa Lubumbashi abantu benshi barahabaga b'Abanyarwanda. Nuko bukeye dukomeza kumva ibyo mpuha, umuntu nyine akatubwira ati ibyo byose mu by'ukuri ibintu bimeze nabi. Habaye ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa munani intambara iraba, ariko iba Bukavu ni Buvira, iba mbese muri Kivu, ariko Lubumbashi nta ntambara icyo gihe yari ihari. Ariko nanone abantu bahita bagira mbese umwuka mubi bose, kubera ikibazo cyari gisa naho ari cy'umunyarwanda n'undi batavuga ururimi rumwe. Mu by'ukuri ndabyibuka umugabo we ntiyari ahari. Intambara byaje kuba gutyo, yagiye ikamina. Hari abasirikare kuko yari ashinzwe kugemurira abasirikare, abashira umushahara wabo n'ibyo kurya. None haza kuza ageze imuhira asanga icyo kibazo kirahari. Noneho arangije haba ku itariki 6 z'ukwezi kwa munani intambara, aza kumbwira ngo tuje, ngo njyewe nje gusurana ahantu ku mugabo wari umugabo w'abanyabyinshi witwaga ngo ni Sebagabo, niwe wari PC yarakuriye mu mujyi wa Lubumbashi, yari umusirikare mukuru. Reka nje kuhasura inshuti zanjye. Noneho nawe aja ku kazi bisanzwe. Agiye ku kazi babaka imbunda, baravanga abasirikare bose barambika imbunda hasi. Mu by'ukuri n'abasirikare bari bari kumwe, izo mbunda barazirambika. Arangije araza ansanga kwa Sebagabo, arambwira ati imbunda bazitwatse n'ibintu byose byo mu nzu babikuyemo. Bavuze ngo dushaka handi tuba, kuko izo nzu twabagamo zari inzu za leta, batwishyuriraga amazi, bakatwishyurira umuriro n'inzu bakayishyura. Ntabwo twishyuraga twebwe, icyo twakoraga kwari uguhaha gusa, ariko ikintu cyerekeye wenda inzu n'umuriro n'amazi byose ni leta yabyishyuraga. Arambwira ati badukuye mu nzu, none se turaja hehe? Ati nkubwire ngo gute? Aho kwa PC twari turi turaharara, buraca mu gitondo
noneho bukiye mu gitondo kubera ko aho iwe njewe nafashwe nyine nari nagiye gusurana, hakaba hari umukecuru twari duturanye, yari afite firigo nagaza nkunda guhaha ibiryo nkabijanayo, imboga naguze inyama nkazishiramwo wenda tutabashije kurya ngo turangize, n'amata nagura nakeneye ibintu bikonje n'amazi. Uwo muntu niwe nakundaga kubitsa ibintu byose. Noneho arambwira ati icyo gihe badufungiye aho ngaho nta mugore n'umwe wasohokaga mu bari bari aho ngaho, ahubwo bemereraga uwinjira ariko usohoka ntibamwemerere. Haza abagore benshi bari bavuye kuri aeroporo aho bari batuye n'abandi mu mujyi wa Lubumbashi, bose twese dukumanira muri iyo nzu imwe. Noneho turangije umugabo aza kumbwira ngo njyewe ningende nsubire aho twari turi nje kureba uwo mukecuru, noneho ampeza imboga yari yambikiye nyine muri firigo. Ndagenda wa mukecuru arazimpa, ndaza aranambwira ngo ngo batubwiye ngo mwagiye iwanyu mu Rwanda, ngo kera ngo mwagiye. Ndamubwira atoya ntabwo twagiye, hari ahantu turi ariko wenda Imana nikunda tuzagaruka. Nuko abasha kumpa imboga nari nabikijemo n'amata, ibindi byose ndabisiga, twara imboga ndagenda nzisingiriza abandi badamu bari barimo. Undi mukobwa w'abasita witwa Bikundwa Françoise niwe nabashije kubiheza, noneho baragenda baje guteka. Nanone umugabo arambwira ati ubwo wowe bari bakwemereye ugasohoka, wewe ugende uje ahantu ari umugabo w'umuvunjayi witwa François, yari umunyagasai, yari inshuti yacu cyane. Noneho baza kumbwira ngo uwo mugabo ampa amafaranga niba azoza bemera wenda kuduha umwanya mutoya tukaja guhaha, noneho tuzakoresha ayo mafaranga. Yari adufitiye amafaranga 2,500 by'amadolari. Subira inyuma, kwa kundi nsubiye inyuma naho ko barakomeza kwemerera abantu ngo baze muri iyo nzu, ariko usohoka ntabwo yasohokaga. Nije nyine bari bahaye agahusha, kandi nyine babonaga mu by'ukuri ntwite, baravuga ati byose reka tumureke uyu nguyu n'umumama ntacyo yakora, ariko nta wundi mugore wari wemereye gusohokamo, nta n'umugabo wari wemeye gusohokamo. Ndagenda aja kuwo mugabo François, shike ndamutekerereza nyine uko bambwiye ngo ampeze amafaranga yacu yari afite. Arambwira ngo nta mafaranga ashobora kubona yose ayo ngumusabye, ariko arabona wenda $1,300. Ndamubwira ngo nta kibazo nabimpe, nimba turamutse tugiye kuko ntitwamenyaga ibiri bukurikireho, niba turamutse tugiye ayo mafaranga n'ubundi azayamba, kandi nitutagenda nuko n'ubundi nyine tuzamenya uko tubigenza, ariko nta kibazo upfa kumpa ayo ngayo. Ampaye amafaranga $1,300. Ndaza nguje kugera kuri ya nzu nasizemwo bagenzi banje, n'abasirikare nyine bari barimo n'umugabo niho yarari. Abasirikare bandi b'abakongomani baranga kuko iyo nzu bari bayigose, haje abasirikare benshi cyane, ingabo nyinshi cyane. Barambwira ngo usubire inyuma, usubireyo vuba wihuse. Ndamubwira ngo ahangaha niho twari turatoya, subira inyuma ahubwo tutakurasa. Mu by'ukuri nasubiye inyuma, nta amatelefone yari ahari byibuze ngo ndahamagara umugabo mubwire ngo baranyirukanye, nari ngeze hano ku rugo birananirana. Subira inyuma, none subira inyuma ntangira kwibaza mu mutima, ndavuga ngo se ndaje aho twari turi bari bahatwimuye. Uwo mugabo w'umunyagasai niwe muntu nari nzi, n'undi mugabo umwe w'abadinzi witwa ngo ni Mukiza, yari atuye na mu mujyi wa Lubumbashi. Uwo mugabo yaracuruzaga, mu by'ukuri ameze neza. Umutima urambwira ngo reka ngende kwa Mukiza, ngende abariho nicara. Ndagenda ngeze kwa Mukiza, nsanga umudamu wa Mukiza arimo arateka. Nje ndatangara cyane, birantangaza ukuntu nyine bo batekanye nta kibazo. Mpasanga n'abandi banyeshuri, abakwe ba mukuru wiwe n'abana ba mukuru wiwe bigaga, bamwe bigaga segonderi, abandi bigaga kaminuza. Noneho rero ndahabasanga, batekereje amakuru yose uko byagenze n'ukuntu nyine babwiye abagabo bashira imbunda hasi, ni bose bari mwase bagabo. Mukiza igihe ntangiye kubabwira amakuru, barakomanga ku gipangu. Bakomanze, umugore wa Mukiza niwe wambwiye ngo ariko abo bantu ko baba bakomanga vuba kandi agakomanga yutasabora kuba ari abasirikare. Hari umuhungu wagiye kumukingurira, umwana wa mukuru w'uwo Mukiza ngo ni Gishahira, aho ngaho yagiye gukingura ku gipangu ntigeze ahava. Baramubwiye ngo hita uhagarara aho ngaho. Baraje binjiye mu nzu, barasatse, barababwiye ngo se bano bagabo bicaye hano
n'aba basore nta musirikare urimo, barabwira nta musirikare urimo. Barinjiye nta gikoresho cya gisirikare kiri muri ino nzu ntaco. Barinjiye barasatse, buriye ku maparafo, bararebye hirya no hino barahebura. Mu by'ukuri nyine ikibazo cyari gisa naho kiri ku musirikare gusa wenyine ico gihe, niko byari bimeze bigitangira. Hanyuma noneho bamukiza n'abasirikare nabo babatwari bahita bavuga ngo wewe nawe abagabo bari abagabo 5 bari kwa Mukiza barabasohoye. Noneho umugore wiwe niwe wabaje ati ko murabajyana hehe kandi mubona atari abasirikare? Baramubwira ngo nta kibazo tugiye kubabaza nyine ari byo tubabaza, hanyuma turabakugarurira. Mukanya baraba bagarutse. Turabaherekeza kwa kundi turasohoka ku gipango, tugeze ku gipango duhura n'abandi bagabo 2, umwe yitwa François, yari umugabo w'umunyarwanda kavukire nyine hano mu Rwanda, uwundi nawe yari umugabo w'abadahurwa bita ngo ni Bigaraba. Abo bagabo bari batashe kuko nabo bari bacumbitse kwa Mukiza. Bageze abasirikare barababwira ngo nibave nabo mu modoka, bavuyemo barabatwara, babatwara abagabo 7. Nuko bamaze kubatwara noneho mbibonye numva ubwoba bwinshi cyane, bwinshi pe, ndavuga ati ese ndaguma hano kwa Mukiza bamaze kubatwara nanje nimara nicare hano? Umutima urambwira ngo reka nsubire kwa François. Uwo François rero niwe wari umushuti wacu, niwe wari wamuvunja inanage gufata amafaranga. Ndavuga ngo reka nsubire, yari umunyagasaya. Ndagenda ngo nshike sanga François, ndamubwiye ndamutekereza ikibazo uko kimeze, arambwira ngo ninguma aho ngaho. Ndahicara, ubwo hari nko mu masaa 11, saa 12, saa moya, saa 2 z'ijoro zigeze. Noneho kubera ko abasirikare twasize muri yanzu baraza ngo bamare kuza barababwira ati ese turafiki namwe mu by'ukuri nimba intambara yabaye Kabibu Kavu muri kutuziza iki hano ko twebwe nta kibazo? Barababwira ngo nihaza abagabo 2 ngo babayobozi nyine kugira ngo baganire kuri ico kibazo. Hasohoka ngo se bagabo nyiri urugo rwo twari turimo wari PC, n'undi mugabo ngo ni Rugaza nawe yari umuhungu w'abasita, n'ama escort yabo bagiye ari abasirikare 5. Kwa kundi bagiye ari 5 nta numwe wagarutse. Barongera nanone baragaruka ati turashaka abandi bakomanda nka 2 baze twongere tuganire basange babandi. Abandi baravuga toya, harimo umusirikare yari n'umusirikare wa kera wigiye cyamo butu witwa Yagabo w'abadahurwa, yarababwiye atoya nje kera nabibonye ntago dushobora gutanga abandi basirikare kubera ko bashobora kuba ari amayeri barimo bakoresha kugira ngo babashe kubica. Tikera nje nabibonye ntiyagira umundi muntu usohoka. Bahita babwira uwo musirikare wari uje kubabwira w'umukongomani, baramubwira ngo ugende bari abagabo twaguhaye, ibyo bavuga turagendera kuri ibyo ngibyo, nta bandi basirikare twongera gutanga. Barabihorera. Mu by'ukuri nta kintu baryaga, urumva bari bafunze, nta muntu uhaha, nta muntu usohoka. Baza noneho kwibwira bonyine, baravuga ati nitukomeza kuguma muno baratwiciramo hano, mureke twese nubwo bamwe bari babatse imbundamo, bamwe muri bo akizisigaranye, mureke twiheze inzira, mureke twama dusohoka turasa, twiheze inzira tugende. Barasohoka mu by'ukuri biheza inzira baragenda. Noneho umugabo wanjye waravuga ati njyewe naho icyo gihe nsubiye inyuma gatoya, abo bagore bari muri iyo nzu, haje abasirikare baravuga ngo umuntu wese w'umusivile nasohoke muri no rugo aze tumwereka aho abagiye, kuko hano ni ikibazo cya gisirikare. Basohora abo bagore bari barimo n'abagabo bari barimo batari abasirikare, barabajyana. Bo barabavuga ngo babajyanye irikasi kugira nyine ngo bakurikirane ikibazo cya gisirikare. Noneho umugabo we yibwira ko babandi nyine babajanye irikasi, aravuga ati nje sinshobora gusiga umudamu wanje aratwite ameze nabi, kandi ninje wamukuye hano ndamwohereza ngo aze gushaka amafaranga, none ntiyagarutse. Ati mu by'ukuri nje sinshobora kugenda. Baragerageza baba baramwinginga ati ngwino nta kibazo, abakongomani buriya bashobora kutica umudamu, webo kwica ariko wenda umudamu bashobora kutamwica. Nawe arabananira avuga ati kumwica wowe wenda si cyo kibazo, nibashake banatwicane, ariko ikibazo mfite n'ukuntu yari ameze nabi, kandi mu by'ukuri icyo gihe naratwise ariko ngira ikibazo ndarwara cyane, narayigwaranye cyane ku buryo sinasohokaga mu nzu, n'abaganga bari barantegetse kutagenda cyane, kutaja mu modoka,
utagenda umwanya munini n'amaguru, ibyo byose bimutera uruhuha, aravuga ngo ntabwo iwe yabikora. Nuko basohotse muri ya nzu bihaye inzira, iwe arakwepa tiyajana n'ababo, abandi barakomeza barahuruka baragenda bagera muri Zambia. Naho we mu by'ukuri aranga. Kwa hahandi yakwepeye yari azi nyine ko ikibazo cyoroha, ariko kirakomeza kirakomera. Nyuma yabwo gaza kwandika akandiko akohereza, yahise atekereza ko ushobora kuba nasubiye kuri iyo nshuti yacu François, yohereza akandiko aragatanga, agaheza umwana ngo nimba ndaho ngaho ngo mpave musanga aho yarari. François aramubwira ngo ntabwo namubwira ngo aze tugende aya masaha bamubona bakamufata, kuko noneho nyine aho bigeze ati hari imyigaragambyo yabaye, abayetijya bavuye kuri kampisi bafite uduhiri, bafite ibiki n'amabuye, umuntu wese uhisha umunyarwanda baramwica. Mu by'ukuri François agira ubwo baravuga ati noneho tegereza ijoro ribe nirimara kuba ngenda musohora muzana aho wari uri. Nawe ava aho yarari aja ahandi kundi mudamu yari yashotswe n'umukongomani, ariko we ari umugore w'umunyarwanda. Tujayo noneho ya masaha ageze ku mugoroba nka saa moya, turagenda tuja k'uwo mugabo. Nako yari umugore ariko yarashatswe n'umukongomani, umugabo we nti yari ahari. Tuhageze wa mugore nawe agira ubwoba, imyigaragambyo ikomeza kuba Lubumbashi yose umuhanda yose bakayifunga, umuntu dusanga yahishe umunyarwanda, umuntu dusanga yahishe umunyarwanda turamwica. Mu by'ukuri nubwo tutabaye hano mu Rwanda muri jenoside yakorewe abatutsi 94, numvaga yari nkayo nshusho. Nuko barangije wa mugore nawe agira ubwoba, aratubwira ati yeme hano ko baradukeka, hari abantu banketse ko nshobora kuba mpishe umusirikare, none sohokera mu nzu. Ngo arangize akamubwira ati ese mada kuransohora n'umudamu utwite nkije hehe? Nuko aravuga ati ibyo gasimbyishingira, nuko ikibazo kiri kuri mwebwe, musohoke mugende, nimbaga babica none murashaka ngo nanje banyice babanziza. Mu by'ukuri umugabo arandamubwira ati ngwino tugende nta kundi, nimba urupfu rwabaye mureke tugende, bareke gusakuza, aranadufatisha ahubwo nakomeza kuvuga byinshi. Turasohoka twigira inama, turavuga ngo reka tugende dufate taxi voiture, none iyo taxi voiture tuzaza twishura umutaximene aratubwira ngo buri saha azaza bari $10, buri saha turamuheza $10, kubera ko uwo mugore yari yavuze ngo quartier yabo barayisaka. Ati ahubwo byibuze nibarangiza no kuyisaka mwebwe mubone kugaruka ariko barangije kuyisaka. Nuko turangije turasohoka tuja muri ya taxi voiture, umutaximene nyine yarutubera umwana mwiza, agakomeza yabona abasirikare baraje, agasohoka agasa n'uri gukora mu mapine kugira ngo bigaragare nk'aho imodoka yapfuye. Nuko ngo turangize noneho ya masaha dutangiraga guca ka saa 11 nyine butangiye guca. Turasura kandi tugira umutaximene ngo natujane hahandi twari twavuye. Turagenda ngo tuhagere, wa mugore noneho yamahinduka nk'umusazi, ati mwakagira imana mwe, aba bantu bagiye kunyicisha, iwe wenyine bagiye kudutanga mu buyobozi. Ngo ni chef d'avenue niko bagaza babita, ni nk'abakuru b'umudugudu. Aragiye arababwira ati hari abantu, hari umusirikare uri hariya n'umudamu wiwe, ko ndababwira batanteza ibibazo muze mu batware. Baraza, abayobozi baraza baradufata, batujyana ku buyobozi bwa gisirikare. Turahagera ngo tuhagere, ndetse iyo twarahageze gutya bamabururuka batangira kumukubita, baramukubita turamuzi ni umusirikare. Ariko nubwo atari yambaye nyine igisirikare, ariko kubera ko benshi basirikare bari bamuzi, naho ngewe bahita bavuga ati ni mumumanure mumujyane ahandi, banjana ahandi muri prison. Noneho mpageze aho ngaho ndetse ngiye, barambwira ngo ntabwo bari bafunga, ntabwo turimo dufunga abasivile, mumusubizaho mumukuye. Barasuye barangarura hahandi nahereye kuri Anere, abo bari badufatiye hari kuri Anere twari turi. Noneho baradufata kuri Anere, banshize muri prison, nsanga umugabo ntawe uhari. Sinamenyega niba ari ako kanya bamwishe, niba baramujyanye hehe kumufungira hehe simbizi.
nuko banshyize muri prison, ngo bari kunshira muri prison. Ikintu bakoze, bafashe amafaranga yari asigaye, kuko uwo mugabo w'umutaximen twamwaye idolari 120, hanyuma asigaye nari mfite idolari 1,200 gutya. Nuko ndangije ba basirikare barafata isakame yanjye, bakuyemo amafaranga, basigaranye na ya sakame n'inkweto nari nambaye, banyicaza aho muri prison. Nuko ndicara aho ngaho, ko mu by'ukuri nariko nifuza urupfu, nkavuga ngo yoba byari bikunze ngo ako kanya nk'uko uvemo birangire, kuko ibintu twariko tubona byari biteye ubwoba cyane. Nuko ariko ndangije hasize umwanya mutoya, baza kunkuramo, banjana kuri presidence kwa Kabila. Turagenda, hari ku mabiro yiwe. Iyo prison badushizemo yari prison bafungiragamo abasirikare nyine b'abajepe baba bagize amakosa, ariko noneho abariyo banshiramo. Sanga ndi muri prison ndi njyenyine. Nuko mpageze, namazemo none nk'amasaha 2, hashize umwanya mbona bazanye undi mugabo nawe w'umunyamurenge bacuruzaga inka, w'umunyabyinshi. Baramuzana, bamuzanye aransuza, aramenya. Nuko turicara, mubonye ntangira kumva umutima wanje utangiye gutuza. Ndavuga ngo tubaye babiri nta kibazo, tubasha no kuvuga ururimi rumwe nta kibazo. Mu kanya gatoya, nko mu masaha 12 none cyangwa gutya n'igice, tubona bazanye abandi basore babiri bigaga kuri campus nyine ya Lubumbashi, babayetidia n'umukobwa, n'abandi bakoraga muri za abattoir. Abo ngabo bacuruzaga inka iwabo hari muri Bzura. Mbona barabazanye, mbona tubaye benshi, kandi mu by'ukuri bamwe nyine tuziranye cyane. Numva umutima wanje urasa n'uruhutse, ndavuga ngo nta kibazo, batwice turi kumwe n'abandi. Tubaye muri iyo prison, mu by'ukuri batangira kudukubita. Icyo gihe bajaga ku rugamba, noneho bakarwanira, bari bageze za Kalemi, bakaza bapfuyemo, natwe tukaba turakabonye. Baradukubita, bageza bahafata buri muntu bakamukubita, bakakubikinda, bakagukubita kugeza igihe uburibwe bushirira, ugataka ukageraho gutaka gushira, mbese ukumva utagihawe uribwa baba bakubita inkoni. Kandi nari ntwite inda y'amezi 7, ariko mu by'ukuri nararyamaga nka kwa kundi babandi baryamye, nkubikinda neza nkuko nabo bayubitse. Barankubita, baradukubita, bakadukubita none bakadukubita ejo, bakadukubita none bakadukubita ejo. Barazaga mu gitondo bakatubwira ngo bagiye kuduheza icyayi cya mu gitondo, ngo se ninde muntu ukeneye icyayi. Bamwe nyine bari batarabimenya, bakavuga ati turagikeneye, kuko twari tunashonje ntabyo kurya twari dufite. Bakazana umugozi, niyo badukubitaga, bakadukubita ngo nicyo cyayi cya mu gitondo. Mu by'ukuri twagezaho tubasaba kutwica, aho kugira ngo bakomeze kudukubita gutyo, afazari batwica. Noneho baza kuvuga ngo umuntu ufite amafaranga nayazane bagura urusasu bamwice. Umukecuru umwe twari turi kumwe, yari atuye mu mujyi wa Lubumbashi, azana amafaranga, yari afite idolari 100. Aravuga ati rwose kugira ngo mukomeze mudutese, yaranababajije ngo se urusasu rugura ngaha. Baramubwira ngo ni idolari 20. Aravuga ati nta kibazo, twebwe ko turi batatu hano, n'uyu mudamu utwite, n'undi mudamu nawe yaravuye Kindu, ari umugore w'umusirikare, ariko yari umukobwa w'umunyarwanda. Noneho baramufata, baramukubita, baratubwira ngo ko turi batatu, ibyo ari byose idolari 100 riradukwira, mugura amasasu kugira ngo muturase. Ba basirikare barayafata, tugira ngo nyine nibyo bagiye gukora. Barangije baranga, baradukubita gusa. Baravuga ngo ntago bishoboka, ngo se ntituzi hano dufunge ko kuri presidence, ngo se bararasa hanyuma urusasu rwumvikane. Nuko barangije dukomeza gusenga Imana. Nta kindi twakoraga, twasengaga Imana. Twari tuyobowe n'umugabo umwe atuye Gisenyi, yari umupasiteri. Icyo gihe sinibuka ko yari umupasiteri. Nuko aratubwira ngo nta kindi kintu turi burenzeho, gupfa ko turapfa, ariko umuntu wiyumvamo ikintu twitunganye, hanyuma dutegereze isaha yo gupfa. Ati impamvu bari gutwara n'amafaranga ntibanatwice nyine ngo baturase, urumva ko bakeneye kudutesa gusa, turapfa ariko gupfa ko turapfa ariko barabanza badutese. Ariko mu by'ukuri ntitwahwemye gusenga,
titwanabwiraga imana ngo udukize wenda nta cyizere cyo kubaho cyari gihari. Twabwiraga imana ngo mana ni ibi bintu byabaye twebwe ntitubizi ariko wowe urabizi, nimba ari ikibazo nta kibazo twakosheje, nuko gusa waturemye turi abanyarwanda uko dusa, ariko mu by'ukuri utugirire neza, nimba ari no gupfa batwice, bagire uwo mutima wenda batwice kuko bishe abandi. Baranazaga bakigamba abo bishe aho babataye mu cobo, uwabacitse baramufata baramwica, bakagenda baguma bakigamba aho ngaho. Turavuga ngo natwe batwice kuko ngo aho ngaho bararuhutse, ariko twebwe dufite ikibazo. Mu by'ukuri dukomeza gusenga imana aho ngaho. Bukeye umunsi umwe niwe cyane cyane nza ndeba imbaraga z'imana nabonye, baza gufungiramo umusirikare aho twari turi muri iyo prison nyine, urumva yari y'abasirikare. Baramufunga, amare kumufunga araza, ndetse ngo yari n'umusirikare wararakomose muri Kivu y'Amajepfo. Noneho yigira nyine akantu, araza akaza aguma kudukubita aho ngaho ngo ko baramufungana hamwe n'aba baduye, aba bashenzi ngo ko baramufungana hamwe nabo. Nta kindi twakoze kuko nta handi magambo twavugaga, twarasenze turasenga. Aho tumare gusenga tuje kumva twumva uwo muntu afashwe n'imbaraga, afatwa n'imbaraga, ararira adusaba imbabazi. Noneho kubera ko tutari twiteguye yuko wena umuntu umeze nk'uko yogira umutima mwiza, turibaza ngo ese ni umwuka umufashe w'Imana cyangwa bigenze gute. Twese tukaza turebana gusa, tukamureba tukareba ukuntu ameze, umwishori w'amarira wamurenze. Mu by'ukuri turatangara, Imana iradutangaza, niwe wakundaga no kudukubita kandi nawe afunzwe. Twamureba gutya amavuga ngo ese kuramurebe, kurandebera iki, kurandeba uri umuntu wewe muri inyama mwebwe muri abo kwicwa gusa. Nuko icyo kintu kirantangaza cyane. Wa muntu ararize, ararira, afatwa n'imbaraga z'Imana, ngo arangize bararuha baramusohora, kubera ko hari aho ngaho nyine iyo perezida yabaga ari muri biro yiwe ntago bakundaga ibintu z'urusaku. Baraza baramusohora, ati uyu mushenzi karasakuza, baramujyana. Bamujyana iyo ngiyo nanone bamujyana ari gukomeza kuvuga, akomeza kuboroga cyane, mana mbabarira, mana mbabarira. Aragenda ngo amare kumujyana, mu kanya haza uwundi. Uwo musirikare niwe wadukubitaga cyane. Noneho ndetse yari icegera gikuru cya perezida, yari umu escort wiwe mukuru cyane. Ariko ndetse umudamu umwe twari turi kumwe aravuga ati uyu nguyu ndamuzi, muzi Bukavu, uyu ndamuzi rwose. Akazanamubwira ati nturi umwana w'umugabo witwa Sabune. Ati mukecuru yamenye, kuko bose bari muri Kivu y'Amajepfo, nibo bari bafite nko kurangama cyane gukomeye. Nuko ngo arangize wa musirikare nawe yaradukubitaga cyane. Noneho aze kuza nawe wawe yagiye bamusohoye. Nuko ngo arangize nawe araza ngo ashike. Nari nasohotse nje, hari umusirikare waje ngiriye impu, aravuga ati uyu mudamu utwite reka basasohoke aje gufata akayaga hanze. Kwa kundi nicaye hanze mbona uwo mugabo araje, niwe wakundaga kudukubita, icyo cegera cya perezida. Noneho mbwira nongorera abantu bari mu ndani, ndababwira ngo nimupfukame musenge, wa mugabo uri mu kudukubita cyane araje. Barasenga, bamaze gusenga arakingura, arabareba ukuntu bapfukamye basenga, arababwira ngo nimusenge vuba murangize gira mbakubite. Baramwihorera, barakomeza barasenga cyane, araruha, abona ararambiwe, yicara iruhande rwanje ku gafondasiyo, aricara ngo akomeza kumbaza amakuru. Tese hano ninde wagusohoye kwanza? Ndamubwira n'undi musirikare wansohoye, wambwiye ngo nije hanze. Nuko harimo n'undi mudamu yafunzwe, yari afite umwana w'amezi 2, nawe bari bamusohoye ngo nicare hanze afata akayaga. Twari 2 barasenga cyane. Noneho bamaze gusenga, wa musirikare araruha, ararambirwa, arigendera. Barambaza ngo se yagiye, ntiyagiye. Baricara baratuza, mu kanya gatoya babona kandi aragarutse. Ariko no agaruka mbona atafite umujinya nk'uwo yajanye, kandi mbona adafite n'uwo mugozi yadukubitaga. Nuko arangije araza ngo amare gushika, arakinguye, arababwiye ati mumbabarire nsabye imbabazi. Ati cyagihe naje ngahagarara hano numvaga ikintu kinsunika kimbwira ngo pfukama hariya, pfukamusabe bana bantu imbabazi. Atariko ngira isoni zo kuvuga ngo mfukame iruhande rwanyu mwebwe ba rebeli.
abantu babi cyane. Asubirayo agarutse, mu by'ukuri ati ngarutse gusaba imbabazi, ntimugire ubwoba, ntimuntinye, ngarutse gusaba imbabazi. Mu by'ukuri icyo gihe nitwe twatangiye kugira icyizere, turavuga ngo wenda hari Imana yotugirira neza. Ariko ntitwacogoye, turasenga tugasenga ku manywa na nijoro. Urumva badufashe ari ku itariki 6, aho hantu twavuye ku itariki 24 z'ukwezi kwa munani. Nuko turangije baza kutubwira ngo hari ahandi hantu ngo iyindi prison bagiye kutujanamo, batujana mu yindi prison. Ariko mu by'ukuri kubera ukuntu twari twarabaye nk'ibikange, imitima yacu yicaraga yikanga gusa, twubona urupfu gusa imbere yacu, nta buzima tubona ni nari kutubesha. Kandi badutwaye ari ninjoro nka saa moya, twibwira nyine ko bagiye kutwica. Ariko tuhageze dusanga n'indi prison badushiramo mu mwijima aho ngaho. Turaharaye buraca mu gitondo, barasa kandi tubona bazanye imodoka batujyana mu kigo cy'abamansera ababikira cyitwa ngo ni Bakita. Tukigezemo bamwe baravuga, abari batuye aho ngaho cyane bahaze, baravuga ati ibyo ari byose ubwo tugeze aha ngaho wenda Imana yaturokora. Tubona umusirikare, tubona bazanye imodoka y'abapolisi, abari bakomeza kuturinda aho ngaho. Nuko habaye mu kwezi kwa 9 nko ku itariki 5, tubona HCR iraza itangira kugenda ibarura abantu, ikatubarura amazina yawe, amazina y'ababyeyi bawe nyine nk'uko bisanzwe. Nuko kaduheza udukarite twabo. Naho icyo gihe kubera ko twari twarashonje cyane, twaragize inzara, bamwe badashoboye no kurya. Noneho HCR iravuga ati aba bantu ntimushoke mubahereza ibyo kurya, muza mubaheza ibintu byo kunywa. Baragenda bafataga amazi akonje bakayashiramwo amavuta mabisi bakayamenamo, barangiza bagafata amata y'ifu bagashiramo, barangiza bagafata isukari nyinshi cyane, bakaza baheza buri muntu agakombe akanywa. Mu by'ukuri ya mata yaradufashije, bayaduhaye none hafi nk'icyumweru cyose kugira ngo batwondore. Bamwe nta bamenyaga n'ishusho, abandi wabonaga ari nk'imitsi umuntu wari usanzwe uzi ntushobora kumumenya kubera ukuntu twari twananutse, kandi ari ukwezi kumwe gusa. Nuko turangije tubaye aho ngaho, niko iminsi igaye yiyongerwa, ngubwo inda yari imaze kugera hafi mu mezi 8. Ariko mu by'ukuri noneho tugeze aho ngaho tubonye HCR, tutangira gusenga ngo Mana watugiriye neza tugasohoka hano, byibuze umuntu akazabyarira ahandi hantu. Nzabyarira muri prison ukibaza, nta kenda, nta nkweto twambaye, turi ibirenge, akenda nari nambaye ni agatenge kamwe. Aho uzabyara umwana umufatire hehe, bigende bite? Mu by'ukuri cyari ikibazo tudafitiye igisubizo. Ariko hamwe no gusenga Imana, mu by'ukuri jewe nageze gutya mbona umudamu w'inshuti yanjye ahamagara undi muntu hanze, baramwemerera abapolisi, azana utwenda tw'abana aratuma, arambwira ati ngaho Imana nigufasha ukabyara tukiri hano uzambika umwana, kandi nuzaba warasohotse ubwo nyine nuko nta kundi. Tubaye aho ngaho ukwezi kwa 9 kurashira, ukwa 10 kurashira, ukwa 11 tariki 3 nibwo nabyaye. Mu by'ukuri icyo gihe twafunzwe noneho hagenda haza abantu benshi, abari bafungiwe, abari bari Likasi, abari bari za Kindu, hirya no hino, mbese umujyi wa Rumbashi wose baduhuriza muri iyo nzu. Noneho na cya kibazo cyari cy'abasirikare, ntibikiri by'abasirikare, ni abasivile bose, yaba ari n'abakecuru twari dufunga ngo y'imyaka hafi 80 b'abakobwa b'abanyarwanda, ariko bari bashatswe n'abakongomani. Umukecuru kabisa wundi utagifite n'amenyo, ariko abo bose barabafashe, barabazana, bakaza bafata umugore bagasiga umugabo. Nimba uri umunyarwanda, uri umudamu, bakakuzana bagasiga umugabo. Niba ari umugabo w'umunyarwanda warashatse umukongomani, bagafata umugabo bagasiga umugore. Nuko byari bimeze. Noneho tusanga tumaze kugera hafi abantu bagera kuri 500 arenga. Twari tugwiriyemo abadokiteri, twari dufite nk'abadokiteri bagera kuri 4. Abo badokiteri nyine bagomba kudukurikirana, HCR ikazana imiti kubera ko mufite abaganga banyu, ubwo bakomeze babakurikirane. Turangije mu by'ukuri nta cyizere twari dufite ko ntushobora kuzarira aho ngaho, ariko Imana nyine ifite gahunda.
naho nsubiye inyuma gatoya hari uwo muntu wadusengeraga yarambwiye ngo nari narwaye cyane ngisama ariko ntazi ibyo ari byo, arambwira ngo uratwite kandi uzabyara umwana w'umuhungu, ariko uwo mwana w'umuhungu uzamubyarira ndi gusenga nahayobewe, sindi kumenya ahantu ari ko ndabona atari hano kandi nkabona kandi si muri Kivu, sinzi aho hantu uzabyarira uko hazaba hameze, ariko mu by'ukuri numvaga ari wenda ari nk'ahandi hantu nyine cyangwa nko mu Rwanda se, ariko nje kubyarira aho muri prison. Umunsi ndayamfashe nagiye kwa muganga bisanzwe nyine baba dogiteri twari dufite bacu b'abanyarwanda baradukurikirana, agakomeza akakubwira ngo niwumva impinduka utubwire, kuko njyewe nari narisuzumishe tutarafungwa, bari bambwiye ngo nzabyara ku itariki 5 z'ukwa 11. Nuko dogiteri yari abizi hageze tariki 3 akaruka akatubwira ati hagati aho hari abaganga bavuga ibintu ariko ntibibe wa munsi, ariko nyine numva kandi kantu kaguhindutse wowe uzatubwire. Uwo munsi ugeze mu by'ukuri hari nka saa 6 z'ijoro nibwo niciye numva ndarwaye simeze neza. Mugenzi wanjye umudamu twari turi kumwe twararanaga, Françoise umukobwa w'abasita, arabyuka aje kubwira dogiteri aramubwira ko ntameze neza, noneho amubwiye arabyuka banjyana ku kadispenseri kabagaho muri ico kigo c'abamasera, ndagenda mu by'ukuri sinatinze, saa 8 nari nabyaye umwana w'umuhungu ariko muto cyane ufite ibiro bikeya, ibiro 2 kandi yari akwije amezi 9, ariko agaprematire niko kaza kagira ivyo biro, ariko mu by'ukuri kubera ibibazo twari twarahuye nabyo n'ubundi sinari nzi ko umwana mfite mu nda ari muzima, kuko icyo gihe ntiyacuraga, byari ibintu nyine biri aho ngaho mu rujijo, ariko mu by'ukuri Imana iza kungirira neza ndambona ndabyaye kandi vuba cyane. Shima Imana ndavuga ngo Mana ndagushimiye ko mbyaye umwana nyine ari muto cyane cyane, ariko nibuka ukuntu bari bambwiye ngo uzabyara umwana w'umuhungu ndavuga ngo mu by'ukuri wenda araza kubaho. Hanyuma muri ibyo bitaro mpaye aho ngaho, iyo HCR rero baduhezaga ibiryo saa 9 tukongera tukazajya nk'ejo saa 9. Urumva mutekereza umuntu w'umubyeyi wabyaye nta kintu na kimwe, abadamu twari turi kumwe baraza gusa bakarira bagashima Imana bakarira gusa nta kindi, amarira yabayeho icyo gihe wagiraga ngo none ni ikindi kibazo cyabaye, y'ibyishimo yo kureba ukuntu nyine byagenze no kureba ihari murimo. Umubyeyi yarabyaraga mukazana igikoma mukazana icyayi mukagira gute, ariko mu by'ukuri ibyo byose ntibyari bihari. Hashize umwanya mbona banzaniye agakoma, sinzi ngo aho bagiye nyine bafata utuntu udukwi batoratora amababi y'ibiti aho twabaga, nuko utwo tuntu baradutoratora bangirira agakoma, mbona abo badamu barakazanye, ariko njewe nkumva mu by'ukuri nta kibazo ndakomeye. Namazemo hafi nk'icyumweru ndaho ngaho baguma kungwanaho muri ubwo buryo mvamo. Ikintu Imana yankoreye aho hantu ntazibagirwa, izana amashereka. Murabizi ko kenshi nyine abantu bashakisha kurya ibintu bikoma kugira ngo umwana aze kubona amashereka yonka, ariko mu by'ukuri jewe Imana yampaye amashereka sinzi aho yaravuye. Amashereka araza umwana aronka cyane cyane, mumbabarire mu by'ukuri iyo mbivuga numva amarira aje kibuka icyo gihe, ariko ntabwo ari ay'umubabaro gusa n'ay'ibyishimo. Icyo gihe rero noneho nza kubona ayo amashereka menshi cyane, menshi ku buryo yabaga menshi akananira n'umwana konka. Ndamwosa umwana arashisha cyane. Nza nibuka hari umunsi umwe yagwaye akagripe mujana kumuvuza, umudogiteri witwa ngo ni Dr Kayihura yaratuye irikasi, arambaza ngo se mada uyu mwana wawe ko ndi kubona ibiro biri kwiyongera gusumba amezi yiwe,
niki uri kumuha? Ati nta kintu na kimwe dogite usibye ibere ryonyine, ko nta kintu ndi kumuha. Biramutangaza cyane. Wowe utari kunywa igikoma utagira gute, murya ka kabure kamwe k'ubugari saa kenda mukongera mukakarya saa kenda, iyo yaya mashereka angana gutya. Mu by'ukuri aho ngaho nabonye imbaraga z'Imana n'amasengesho y'abantu benshi badusengeraga, twari tubizi ko hirya no hino barimo badusengera. Umwana aza gushisha cyane, naramwonkeje agira amezi 4 akiconka. Nyuma y'amezi 4 mbona atagihahaga cyane, dutangira kugenda dufata, ukagenda ugatoratora udukwi wenyine aho mu gipango, ukaza ukashira utuntu tw'utubuye aho ngaho, ugashiraho agasafuriya. Hariho mama wacu murumuna mama yabagira ikasi, iwe yari yazanye ibintu byo mu nzu nk'amasafuriya, ampeza agasafuriya ngo zazantekeramo umwana igikoma. Nuko ndangije kagasafuriya ngagatekamo igikoma ngaheza umwana, nta kibazo mu by'ukuri yagize. N'abandi bagenzi banje nabo bakomeza kugenda babyara, kandi mbasha kubona na twa twenda ndamwambika, ukabona umwana mu by'ukuri arasa neza. Tubaye aho ngaho, HCR nayo urumva n'ahantu twararaga honyine cyabaga ari ikibazo, ariko HCR iza kuzana za matora igenda iheza abantu, tubashaga kuryama. Urumva kuva icyo gihe twaryamaga twamaze none nk'amezi agera nko ku 8 tutaryama ku matora. Hanyuma tuza kuryama ku matora, bagenda batuzanira n'utundi n'ibindi byenda nyine bishushe by'abana byo kubapfukira, nk'udushuka, ibigoma bisa nk'ibishushu ukuntu, kuko haranakonjaga cyane. Tukagenda nyine gutyo turaroha turabyakira turamenyera, abana barakura nta kibazo. Hageze mu kwezi kwa 6 rero byatangiye nka mbere hatoya, batangira kuvuga ngo u Rwanda rurimo ruradekarara abantu babo bafungiye muri Congo. Tukabona HCR ije kudukoresha nyine nka interview ikubaza, baranatubwira ngo tuzaza tuvuga nimba umubyeyi wawe ari mu Rwanda, cyangwa nimba ari umugabo ufungiwe aho ngaho umugore we ari mu Rwanda, cyangwa nimba ari umugore ufungiwe aho noneho umugabo we ari mu Rwanda. Muzaza muvuga amaserire n'amasekiteri n'amakomine, niko babyitaga icyo gihe. Noneho nkaba nibuka serire nyine twabagamo, muzehe yabagamo, na sekiteri na komine ndabivuga, n'abandi nyine barabivuga. Barangije barebana na cagiye twinjiye nyine, bareba ko amazina wavuze y'umubyeyi wawe ari hamwe n'ayandi. Icyo gihe nyine batubaruye, abo ngabo nibo baje mu Rwanda tariki 26 na tariki 27. Twaje mu ba mbere, baje ku itariki 26, abandi nabo baza 27. Abasigaye mbese bashize muri computer nyine basanga barabeshe, akamapfa kuvuga gusa n'amaserire atanazi, babona atari byo. Barangije abo nibo basigaye baza kujya muri Amerika. Aha abandi twese turaza hano, nubwo hariho bagenzi bacu benshi bagiye muri Amerika, ariko bagiye ndetse bamwe barageze hano mu Rwanda, abandi bagendera Nairobi. Ariko mu by'ukuri abo twasize basize ndetse bari kurira cyane, tuzi yuko nyine aribo bafite ikibazo, ahubwo aribo baza kugirirwa amahirwe baje muri Amerika. Natwe turaza tugeze hano mu Rwanda, mu by'ukuri twaje tutanazi naho tugiye. Urumva ntibatubwiraga amakuru, nubwo abazungu bavuga ngo u Rwanda rwasabye abantu babo, ariko ntitwari tuzi mu by'ukuri ko ari ukuri. Bwarakeye umunsi umwe gusa tubona imodoka ziraje, bagenda bahamagara amazina, turira mu modoka tuja ku kibuga cy'indege, titwamenye iyo tugiye. Bamwe bakavuga ngo batujanye muri Kenya, abandi bahazi cyane bakatubwira ati kandi Kenya niho haba interahamwe zose zatsembye u Rwanda, zose ziba muri Kenya. Tuza twihebye tuzi ko batujanye muri Kenya. Turaza, abadamu bamwe b'Abanyarwanda nyine bari bazi mu Rwanda kera, nibo bahise baramenya tuhageze, batubwira ko ari i Kanombe. Mu by'ukuri twashimye Imana, habayeho gusakurira, turishima, tukumva abantu duhuye nabo abasirikare, titwaza tubatinya ngo wena n'abasirikare, hari hazaba gusika iborogo cy'ibyishimo, tumenye neza kuko tutagipfuye. Turaza tugeze hano, badushitiza mu Rubirizi,
badushiraho hamwe barimo bafisha nyine amazina yacu, umuntu akaza agasoma uwiwe yarangiza akamutwara, nuko baradutwara muri famiye. Mfite umwana w'amezi, icyo gihe urumva nafunzwe mfite inda y'amezi 7, ariko icyo gihe nari mfite umwana w'amezi 8. Namutejeje urushinge ngo gukingira iseru rw'amezi 9 turi mu Ruhengeri twageze inangaha mu Rwanda. Ni ukuri nkaba nishimye cyane kubi icyo gihe iyo mbitekereje nibuka ibintu Imana yankoreye gatangara cyane. Uwo mwana yaje kuvamo umuhungu w'umusore cyane, wenda benshi baramubona, araririmba. Hari n'igihe nza mubwira amateka akambwira ati ibi bihwanye n'iyi ndirimbo, ngomba kuririmba iyi ndirimbo. Kandi naramubwiye kuko yatangiye kuririmba, abantu b'abahanzi b'isi batangira kumuhamagara, baravuga ati twakubonyemo impano yo kuririmba, ariko uzuririmba indirimbo z'isi. Ndamubwira ngo uririmbye indirimbo z'isi wambabaza, kubera Imana ibintu yadukoreye tushobora sino kwemerera ko uririmba indirimbo z'isi habe nubwo zoba bimeze biti. Mu by'ukuri nawe urumva nubwo ari we nari mzaye icyo gihe, ariko amateka nawe nyamubwira nkuko ndi kuyabwira abandi ntiyarabizi, ariko aza kwemera arambwira ati mu by'ukuri kuba naravutse muri ubwo buryo bumeze gutyo ntabwo nshobora guhemuka, sinahemukira Imana yandinze icyo gihe, kandi nawe sinaguhemukira. Ikindi mu by'ukuri maze kubyara umwana, umupolisi waturindaga hari umugore wabyaye imbere yanje, abyara umwana w'umuhungu, wabyaye wa kabiri abyara undi mwana w'umuhungu, nanje mbyaye bwa gatatu mbyara umuhungu. Kuko twagiye muri gereza abagore bari batwite twari 15, abatatu ba mbere babyaye bakurikirana, rero n'undi wankurikiye wabyaye wa 4 bose babyaye abahungu. Noneho umupolisi aravuga ati imyamara abangaba barimo bavuka, aba nibo basirikare bazaturwanya ejo. Afata ikibuna cy'imbunde akaza kubita umwana w'uruhinja mu mutwe wavutse. Arangije mu by'ukuri twari dufite icyizere nyine ko umwana ashobora kubaho, ariko umwana mbona abayeho. Kandi uwo mupolisi izina rya Emmanuel niwe wari mwise, yamwise ngo uyu mwana mwise Emmanuel, ngo bigaragare yuko Imana iri kumwe namwe. Sinigeze nita amazina umwana, amazina nene narapanze kwita umwana yose twari twarayapanze na se akiriho. Nanyuze muri ecography bambwira ko ntwite umwana w'umuhungu, none mpanga amazina tuzamwita, twagaza tuyinayavuganaho nawe akavuga ngo tuzamwite gutya. Ayo mazina titwasubiye kuyavuga, tumaze kugira ibyo bibazo. Uwo mupolisi niwe wamwise, aravuga ngo uyu mwana mwise Emmanuel. Abadamu, hari abadamu babiri twari dufunga, umwe yari yarashatswe n'umukongomani, noneho icyo gihe bankubitaga ntwite. Uwo mudamu aravuga ngo aho kugira ngo mukomeze mukubite uno mudamu, inkoni mwoka mukubise nimuzinkubite. Uwo mudamu barazimukubita, bamaze kuzimukubita, ari n'umudamu munini w'inzobe, akavuga ati uyu ni umwana wanjye. Nuko bukeye bwaho wa mudamu, kuko yakundaga no kumbaza ngo uzawumva umwana acura mu nda, uzawumva umwana acura mu nda, akamubwira ati ntago bigicura, banza yaranapfuye. Ariko uwo mudamu umunsi nabyaye niwe wangezeho wa mbere, arira amarira menshi ashima Imana. Arangije arambwira ngo uyu mwana mwise Sibomana. Bari abantu baza badukubita batugirira nabi, Sibomana. Amazina yiwe sinigeze nyahindura mu by'ukuri, ubu yitwa Emmanuel Sibomana, niyo mazina ari ku byangombwa. Ariko ubu nyine iby'abasore hari n'igihe yambwiraga ngo aya mazina ngo ntayashaka, ndamubwira ngo aya mazina nayakwise kubera impamvu, kandi ni ukugira ngo ntazibagirwa amateka, kuko uri Emmanuel Sibomana Emmanuel. Nubwo nyine yaranyubasha, ndamubwira ati ibyo byose kugira ngo wikureho izina umubyeyi wari kwise yabaga afite impamvu kugira ngo kwita iryo zina. Bagenda bishyiraho utundi tundi, ariko mu by'ukuri amazina yiwe ni Sibomana Emmanuel. Yayiswe n'uwo mumama, ni umudamu, uwo mugabo we yari umukoloneli ariko yari umusirikare w'umukongomani. N'ubu ngubu kize kimbabaza nuko ntazi n'uruhande aherereyemo. Uwo mudamu yaramfashije cyane, yitanze gukubitwa inkoni bakagombye kunkubita, bankubise cyane. Aravuga ngo
nimureke uwo mudamu mukubite. Baramukubita kandi arongera yita umwana izina aravuga ngo ni Sibomana. Uwo mupolisi nawe kuko yamaze kubona ibintu abana babayeho kandi yarabonye nyine HCR turi kumwe nayo nta kibazo, araza arambwira ngo mada, kuba narakubise uriya mwana ikibuno cy'imbunda mu mutwe ariko ntiyagira icyabo, izina ryiwe ni Emmanuel, tunayahindure ni Emmanuel, ni ukuvuga ngo Imana muri kumwe nayo. Mu by'ukuri nicyo byasobanuraga, amazina sinje wayabise, ayo nari narapanze, yayandi mu by'ukuri iyo uri mu nzu mu wawe, iyo wicaye, iyo utekereza, kuko mwari munameze neza upanga ibyawe, ariko Imana ibifite gahunda y'ibyo yapanze. Mu by'ukuri uko niko byagenze kandi Imana ikomeza kuturinda. Njyewe nitwa Mama Emmy, hari abantu benshi bakomeza kumubona kandi batanazi n'amateka yiwe, ariko amateka yiwe nuko niko yavutse. Ariko mu by'ukuri turashima Imana ikomeje kumufata, ikomeje kumurinda kugeza amagingo aya. Wumva ivyo bibazo byose yagiye anyuramo, nubwo hagati aho ngaho no mu buzima busanzwe haba hari ibindi bibazo abantu bagenda banyuramo, ariko cyane cyane dutekereza by'icyo gihe. Mu by'ukuri Imana yakoze ibikomeye, n'ubu ngubu turayishimira. Nawe mpora mbimubwira ngo buri gihe uririmba indirimbo zo gushima Imana kuko yadukuye hakomeye. Sawa, murakoze cyane.